Bahaye ikaze bene data kuri channel ya Life Christian Ministries. Ni channel igamije kugira ngo yamamaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Nubwo hari abakoresha social media mu buryo bwa business, ntacyo bitwaye nabyo, ariko intego yacu kuri channel no kugira ngo Kristo yamamare, amenyekane birenzeho. Kandi ikindi ni ukugira ngo ibe urubuga rwaho abantu bashobora kubohokera. Turabasaba rero kugira ngo muyikoreshe, sharing, mukore subscribe, sharing inshuti n'abavandimwe, kandi tuyikoreshe kugira ngo idufashe dushyiraho amagambo y'Imana ahembura imitima y'abantu. Imana izi ubwenge cyane, ni ukuvuga ngo muri ibi bihe turimo by'aho abantu baba batemerewe guhura, batemerewe gusabana, Imana yashyizeho uburyo bwabaye available kugira ngo umuntu ashobore kuvugana n'abantu nubwo baba batari kumwe. Rero tubifate nk'amahirwe Imana iduhaye kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza, kandi imyuka yacu ihemburwe n'ibizajya bijya kuri channel. Kuko buriya nk'uko umubiri w'umuntu urya ugahembuka, n'imyuka yacu nk'abakristo ikeneye kugaburirwa kandi ikagaburirwa ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ryo mu buryo butandukanye, kuramya no guhimbaza, bifasha umwuka wacu ugahembuka, ukongera ukagira imbaraga, ukabugaruramo ibyiringiro, ifasha imitima yacu igahembuka. Rero ndabasaba kugira ngo muyishishikarize bagenzi banyu bayikurikire, kugira ngo Imana iyikoreshe mu gihe cyashyizweho iduhe umugisha. Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Amen. Turabashubuje, tubifurije icyumweru cyiza cy'umugisha. Turashima Imana ku bwanyu ko mukomeza kudukurikirana. Iyi ni channel ya Life Christian Ministry. Twagira ubuntu bwo guhura n'umushumba kugira ngo dusobanure ku bijyanye n'ukuntu abantu bavuga cyangwa se bafata social media mu bijyanye no gutambutsa ijambo ry'Imana. Abantu mu buryo butandukanye twagiye tugeraho urujijo, ariko tugiye kubihabwaho ubusobanuro. Imana duhamije. Turakwakiriye pastor. Urakoze cyane. Imana umugisha. Dushimye Imana ku bwanyu rero. Ese ibi bintu abantu bibazaho mufite ibisubizo? Cyane. Reka dutangire tukubaza. Abantu bagiye batwandikira mu buryo butandukanye. Wa mbere yabajije avuga ati si bijyanye n'uko abantu bavuga social media mu bijyanye n'abakozi b'Imana ukuntu babyitabiriye no muri iyi minsi, mubivugaho iki? Ibi bintu ko hari ababifata ukundi kuntu gutandukanye n'ijambo ry'Imana. Hari abavuga ati ni Illuminati, byirasohoye kuko ijambo ry'Imana ryacitse amazi ubwo risigaye ricamwo ibi ngibi. Ubivugaho iki? Ibyo nyine barabivuga kuko no mu gihe cya Yesu hari abanengaga uburyo ibintu byakorwaga. Si umuntu we ushaka kunenga ntiyabura icyo anenga, ariko icyo navuga kuri ibi bihe, mu bihe bya kera ikoranabuhanga ritari ryaza, ubutumwa bwaravugwaga rwose nibyo, ariko bukavugwa mu gace gatoya mu gihe kirekire. Ariko uyu munsi iyi social media ikirimo idufasha, ifasha ku buryo ushobora kuvuga ubutumwa mu gihe gitoya bukagera ku isi yose. Ubwo buryo rero ni uburyo ntekereza yuko ari bwo buryo bwiza, ndetse no mu gihe cya ba Pawulo buba buhari byari kuborohera cyane, kuko mu gihe cyabo
basabaga kugenda, bagasaba kwandika inzandiko zigatwarwa n'abantu bakajye. Uyu munsi rero uwabinenga sinzi icyo yaba binengera, ahubwo uburyo bikoreshwa nibwo bufite, hari ababikoresha mu buryo butari bwo, ariko hari n'ababikoresha mu buryo buri bwo. Kuba rero hari ababikoresha mu buryo butari bwo, ntabwo bivuze ko baba babikoresha mu buryo ari bwo byaba ari ikibazo, ahubwo byaba ari byiza. Naho ubundi ni uburyo bwiza bwo kwamamaza ubutumwa bwiza, uravuga ikintu isi yose karare kimenye, uragira ihishurirwa, warisohora rikagera ahantu hose. Rero ni uburyo bwiza cyane. Ibyaba byita Illuminati ibiki byose, ibyo ngibyo ntabwo na Yesu bamwise Belzebul, ntanswe ibi ngibi. Rero ibyo natekereza yuko ari ubumenyi bukeya ku birimo biba, ariko nta kibazo kirimo rwose. Yego pastor. Undi arabaza ati se ko mbona hari ukuntu abakozi b'Imana ibintu baba bashakamo indonke, ayo mafaranga bayabonetse cyangwa se ubundi buryo bundi izindi profesi zitandukanye muri ibyo, ariko byumva byanze bikunze bigamije ku mafaranga, byaba ari umuvumo? Oya, keretse wenda ari ukuvuga ngo kuko wenda ayo mafaranga yaza akajya mu mufuka w'abakozi b'Imana, wenda ari icyo kibazo abantu baba bafite. Ariko wababaza gutyo, ni ukuvuga ngo icyambere hari ikintu akwiye kumenya. Ese umukozi w'Imana abonye amafaranga hari icyo hakirimo? Definitely nta cyo hakirimo. Biramutse bibaye bikamuzanira amafaranga, ariko nanone bikamamaza ubutumwa bwiza, nta kibazo kirimo, nta cyaha kirimo rwose. Nta kuvuga ngo niba hari uburyo ushobora kubyara amafaranga bikayabyarira abakozi b'Imana, Imana ishimwe. Kuki se twabagirira iryo shyari? Keretse niba bisaba yuko bakora ibindi bintu birenze ibyo kwamamaza ijambo ry'Imana kugira ngo babone ayo mafaranga. Ariko niba ari kwamamaza ijambo ry'Imana bigasoza bivuyemo inyungu yo kubona amafaranga, twabihimbariza Imana, ahubwo byaba ari umugisha ugeretse ku wundi. Pastor, twasoza utubwira cyangwa se ubwira abantu bumvaga ko social media igenewe gusa ab'isi, abatambutsa ibintu bigiye bitandukanye, hari abashyiraho iby'urukozasoni, hari abashyiraho ibyiyumviro byabo. Soza ubabwira ku bijyanye na social media, ikintu ishobora kubafasha mu ijambo ry'Imana, ababicaho ntibabirayikinge, ntibabisubscribinge, kuko babona yuko ari iby'Imana gusa, hari wenda bumva ko ari ubucuruzi murimo. Ikintu navuga, buriya igihe cyose habayeho opportunity, amahirwe, ayo mahirwe hari abantu bayakoresha, hari n'abatayakoresha. Abayakoresheje bahabwa umugisha wo kuyakoresha, abatayakoresheje cya kintu ya mahirwe icyo yarahetse ntabwo bakibona. Ikintu rero nabwira abantu ni ukuvuga ngo aya ni amahirwe ahari yo kugira ngo tumenye, tube informed, tube tuzi, tube dusobanukiwe. Uyu munsi ushatse kumenya ibyabaye bibereye muri Amerika urabimenya, ushatse kumenya ibyabereye hariho hose ku isi warara ubimenya. Rero uravuga ngo kudakoresha social media ni igihombo, ni igihombo. Buri muntu wese akwiye kugerageza kuzikoresha, gusa tukamenya kuzikoresha neza. Iyo ikintu kibaye ukagikoresha neza, ubona inyungu z'abagikoresheje neza. Iyo kibaye ukagikoresha nabi, ubona inyungu z'abagikoresheje nabi. Kuko buri kintu cyose buriya kigira inyungu zacyo. Iyo ukoze ibintu nabi, ubona inyungu z'ababikoze nabi. Iyo ukoze ibintu neza, ubona inyungu z'ababikoze neza. Natwe rero muri iki gihe izi social media zirahari, hari abazikoresha nk'ibyo byo uvuga, gushyiraho ibintu by'urukozasoni, n'ibyo birahari, wenda hari icyo bibungura. Ariko twebwe nk'abana b'Imana ni amahirwe yo kugira ngo tugeze ijambo ry'Imana aho ritari ryakageze. Ikindi cya kabiri, uduce cyangwa distance
ye kutubera limit, kugira ngo we kumva ngo ubwo ndi runaka ntabwo ushobora kumva icyavugiwe runaka. Ni ukuvuga ngo icyo bidufasha biradukuraho ya mbogamizi ya distance. Kuvuga ngo uyu munsi umuntu aho ari hose ku isi ashatse icyo tuvuze yagikurikirana. Niyo mpamvu rero bidusaba kugira ngo tuzigeho, tuzikoreshe, turikinge, dusubscribinge, dusharinge, kugira ngo abantu bose bamenye ukuri kw'iby'ijambo ry'Imana. Naho nta kibi kirimo. Ikibi ni ukuvuga ngo uwabikoresha nabi koko byamuzanira umuvumo, ariko uwabikoresha neza wese byamuhesha umugisha. Ndetse na cya kindi bibazaga cyo kuvuga ngo inyungu zikaza zije se hari ikibazo, kandi zije mu buryo bwiza. So Imana ibaha umugisha. Turabashishikariza gukora subscribe kuri iyi channel, kuyifollowinga no kuyisharinga, kugira ngo abantu b'Imana bahabwe umugisha. Pastor arakoze cyane, ati kubikoresha neza bazana umugisha, nabi byazana umuvumo. Dushimira Imana kubwe. Turabashishikariza gukurikirana ino channel kuko imwe twigira kudacogora n'ubundi mu bihe nk'ibi ngibi bitoroshye, ndetse n'ibyoroshye byose tugomba kuhara twubaha Imana. Nkuko twakira umushumba rero, reka dusoza dusengera aduhesha umugisha n'ubuntu tugireho. Data, mu izina rya Yesu turagushimye kandi turaguhimbaje, tuguhaye icyubahiro. Uri Imana yacu yo kuboha, yo gukundwa, yo guhimbazwa. Turagushimira kubw'abantu bose bakurikirana ijambo ryawe banyuze kuri iyi channel, baha umugisha mu izina rya Yesu. Kandi turasenga kugira ngo iyi channel ibe umugisha kuri buri muntu wese uzayikurikirana. Turagusaba kugira ngo ijambo rizajya ritambuka hano rijye rihumuriza imitima y'abantu bawe, kuko impamvu iriho ntabwo ari ikindi. Icya mbere ni ukugira ngo izina ryawe ryamamazwe, kandi abantu bawe babone ibibaruhura imitima n'ibibahumuriza muri iki gihe turimo. Komeza rero kuyiha umugisha abayikoraho, umugisha Jire, umugirire neza, umuyobore uburyo ayiyobora kandi akayigeza ku rwego ushaka kugeraho. Urakoze, turagushimye, turaguhimbaje mu izina rya Kristo Yesu. Amen.